tuje forodisari nyuma yuko imyaka yabaye ingahe yose kiragiye cyo yaragifite n'umugore byaramahero akajya yerekana ati dore ibintu byagenze gutya tumiwe aha naha ejo yatahiye uko byamugenekeye mwabyumvise ko yagiye abitangaza ejo arongiye arabuze ubari hehe n'abandi bose turi bugende tugarukaho koko rwose mwaretse tukubaka igihugu ibi bintu birababaje ariko pe ko kujya turenganya imiryango ivuga ngo abantu bari kuko ibi ni abantu baba batangaje ibyabo imiryango y'abagiye batangaza bati twabuze abantu bacu ukumva gute ngo umuntu yaburi irengero mu gihugu umuntu uzaburirwa irengero ni igikwasi umuntu uzaburirwa irengero ni inyamaswa itaza aho yijya umuntu uzaburirwa irengero ni ibuye wajugunyana ku buryo warishakashatse ukariheba ariko njya mbona hari polisi igitangaza ngo twatoraguye amafaranga kandi amafaranga ni ikintu uwari wese yagombye gutoragura agahita akitwara ariko akaboneka amafaranga yatwawe n'umuzungu cyangwa se undi muntu ariko umuntu waburiwe irengero tumaze kubona abantu benshi kanyinshi turibuze kugenda tugarukaho baba hati bande bose twagiye twumva hirya no hino nabo bavandimwe ba Noheli bari kuvugwa muri iyi nkuru ngo turaza kubigarukaho nabyo tunanasesengura tureba uko ibi bintu igikwiye muri byo ariko twanatanze n'umuti nyawo w'ukuntu iki kibazo cyo kuburirwa irengero cyagombye kurangira ariko se uwo muti barawukoresheje kubera iki ni kubera iki ubundi ikintu bita ifatwa n'ifungwa rifite amategeko anarigena gufata umuntu kujya kumufunga hagomba kumukomvoka kumuhamagara ariko ibyo kubikira ntibirimo ku buryo uza ukagenda ugafata ibyo ngibyo reka tubifitiye egisperiyanse turabizi twabibaye ku gucunga umuntu ahari ntiwamwandikiye ntiwamukomvotse uragiye uramwubikira urafata ibyo rero kugira ngo ibyo bicike noho hubahirizwe rya tegeko ni uko wakoresha ubwo buryo ubwo ari we wese yakagombye guvuza gukubita induru ku muntu agatabarwa n'abaturage abo baje kubifata ibyo rero byakwigishwa nandi ni leta igomba kubikangura umuturage guhera ku rwego rw'umudugudu kuzamuka kugeza ku rwego rw'igihugu ku buryo umuntu uzaza gufata umuntu muri ubwo buryo wese agomba nawe gufatwa hakamenyekana uwo muntu wari we kuko ibyo bintu leta itigeze ibikora nuko biyobewe se nuko tutabivuze se guhera kera twerekana ko uwo nguwo ari we waba umuti ibintu rwose byo kuvuga abantu guhora bavuga abantu barabuze barabura barongera barabura n'ubu ntabwo ibyo bintu bikwiriye rwose mu gihugu bumva ngo buze twaba turi kugana uzi ko ushobora kuzashiduka mu rwanda abantu barashizemo bagenda gutyo iyo barirwa bavuga ngo nta muntu uburirwa irengero ngo mu gihugu bagatinyuka bakabivuga ejo bakaba bazanye kazungu ngo yaburije irengero abahungu abana b'abahungu n'abana b'abakobwa utabara ubu none ariko mbere igihe twavuga ngo abantu baburirwa irengero baravuga ngo iyo ni ka ya kazungu wenyine noneho reba abandi batanyuze kuri urwo rwego rwa kazungu cyangwa se abandi bagiye uwo bita Matuja Forodisi yaburiwe irengero igihe kingana gute yaraje ubu ari hehe aragaragara ibyo ngibyo ikintu niba kigomba guca mu mategeko kigombye guca mu mategeko ukuri kukaba ukuri aho kugira ngo ibintu bibe maguye icyo kintu nicyo abantu bakagombye guharanira ese reka nkubaze iyo wishimira ngo umuntu yabuze yaburiwe irengero ukicara ukanajya no kubishimangira cyangwa ukumva ko byabaho muzi ko iyo ikinyoma cyangwa se amakosa cyangwa se icyaha kigwiriye kigeraho kigasa nk'aho kiba itegeko ese ejo umunsi utaba ufite imbaraga kandi none ufite imbaraga zo kubirwanya ejo umunsi utaba ufite imbaraga hakaba hari abandi bakuri hejuru baba bo muri kumwe baba mutari kumwe bandi bagakomeza gukora uwo nguwo ugashiduka batwaye wowe cyangwa umwana wawe cyangwa umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa mwene wanyu ibyo bizagushimisha twoye kubyina abantu hejuru ku mubyimba cyangwa tubakine ku mubyimba za minisiteri zigiye zari zitaba n'itangazamakuru n'ibindi ariko ibi ntibibe mucyuka gutya gusa abantu mu rwanda kandi nanone ikintu nagarutseho nagiye nitsaho cyane ni gute umuntu ashobora kuvuga ngo umuntu yaburiwe irengero kandi duhora tubivuga twanatanze n'umuti w'uko umuntu niba mu gihugu hariho ikibazo cyo kuburirwa irengero leta niyo yakagombye gutangaza iyo kintu ni kumwe ivuga ngo umutekano mu banyarwanda kandi abanyarwanda bari kwicana bamwe abandi bari kubura abantu hakabaho ikintu cyo gutabarana mwabona umuntu uje kwataka umuntu aje kumufata mupakira imodoka kwa kundi yamupfuka mu maso n'ibiki umuntu agataka niba ari inzego z'umutekano zije kumufata abaturage nabo bakabataka bakabanza kubereka ko aribo bakabahana nimero bagomba guhamagaraho nawe kubikira umuntu bakamutwara gutyo ibyo ngibyo byazatuma abantu kuko icyo kintu batigeze bagikora kugira ngo bakuraho icyo gihe mu banyarwanda bakunzi bacu bakunze urubuga rwacu kuri ganza kuri tsinda n'ahandi hose duhurira ku
mbuga zacu za Facebook, Instagram, za WhatsApp, hose duhurira, za TikTok ndetse no kuza Twitter, mwese hose turiyo. Turabashuhuje mwese rero aho mudukurikira mu buryo bugiye bunyuranye, nubwo tugenda dushyira bigiye binyuranye. Uyu munsi ikintu turi buganiraho cyane gikomeye cyane ni ikintu kigendanye no kuburirwa irengero. Ikintu kiburirwa irengero mu Rwanda. Ubwo numva bigendanye n'umutekano. Bigendanye n'umutekano, ntabwo turi buze kuri bwa mutekano ngo u Rwanda ruhanganye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se ibingibi, turareba interne imbere mu gihugu cyane ubivuga. Bo, hano turagaruka ko impamvu intumye nzana iki kiganiro cyane ni inyandiko nabonye mu nda y'ingoma. Iyo mvuze ngo mu nda y'ingoma, mujye muvuga nyine muti ni mu nda y'ingoma, ahari ubwo turi buze kuhareba iyo nyandiko. Iyo nyandiko irazisobanura cyane, kwibanda ku mugabo bita nabonye ni Noheri ndera ndaza kubireba, ndumva niba ari Noheri ziha, ndumva ari uwo nguwo. Ngo uba muri Australia, bakavuga ko ari umunyabutare. Ibutare riba ari muri za Gisagara, niba ari za hehe, turaza kubireba. Wigeze kuvuga yuko yabuze abavandimwe be, akavuga ibyo byahise bino muri za raporo ya Human Rights Watch, nahangaha barabigarukamo, avuga ukuntu abavandimwe bashatse babafatiye mu babakuye mu modoka bakababuriza irengero bakagenda bakabura burundu. Ariko ahangaye ikintu ndibushaka kugarukaho cyane turi ngira ngo mbanze mbabwire cyambere. Ikintu cyambere hano nuko akenshi iyo uzanye ku kintu kitwa kuburirwa irengero hano mu Rwanda, rwose si ukuvuga ko bitaba kuko twebwe nk'abanyapolitiki gutumaza igihe hano mu gihugu, rwose ntabwo twagenda ngo tuvuge ngo ntabwo ibyo ngibyo twaba turi kuvuguruza ibyo duhura nabyo cyangwa abantu bacu bagiye baburirwa irengero. Bo, iyo tuvuze ngo abantu mu Rwanda barapfa, baricwa cyangwa se bagashimutwa cyangwa se ugasanga umuntu tukavuga abantu, kandi biba binatakwa na za media hano, ariko twavuga mu kibazo cy'umutekano muke mu Rwanda bakadusimbukana. Ngo u Rwanda rurarinzwe guhera ku rwego rw'igihugu kugera ku mudugudu, ngo uko i Kigali harinzwe, ngo ni nako ngo no mu mbyaro ngo harinzwe. Ibyo ngibyo ukibaza abantu bapfa noneho twumva ngo bapfuye. Hari n'abaturage bavuga bati uriya kanaka nubwo bavuga ngo basanze amanitse, ariko ikigaragara twarabibonye ku Gisagara hariya hafi ya ntuza za Rwasave na he bari kubivuga ati dore uyu nguru bigaragara gutya. Ntabwo uyu muntu bavuga ko rwose turi uriya muntu wamumanitse, twarabibonye Nyabaro hariya Nyabugogo uko by'abaturage bavuga. Ibyo ngibyo rero tukumva abantu bicanye mu buryo bunyuranye bugize gute. Wumvise umukecuru ku Gisagara ejo bundi baretse gukubita gurudu cyamuru mpaka bamwishe. Twumvise abanyarwanda ejo bundi mu minsi ishize nabo batemaguriye ipfiri. Iyo ngiyo twavuga tuti abantu bakora ibyo ngibyo twubyumva hirya no hino mu gihugu ku bintu bimeze. Ariko none icyo turi kwibandaho hano hantu ni ikintu kigendanye n'iburirwa irengero gusa. Ariko hari amahirwe bo ahanini urabona ko bafokasinga cyane ku idosiye ya Noheri yo Noheri, kubera ko Noheri baravuga ko ni umuntu w'umwagitiviste, ni umuntu ushobora kwigerera wenda ukurikije uko bamuvuga cyangwa se uko badekriva dosiye ibyo bintu bye, n'uburyo basa naho aha ngaha mu nda y'ingoma barerekana barabikora nk'aho bari mu rukiko cyangwa se ari umuntu bari kuburana nawe. Nicyo kintu kigaragara, niko ngiye ndi kubibona, kubera ko barerekana ABCD. Ariko ikintu ngiye cyangwa ngarukaho cyane izi puwe bahagombye kuba bari kuzerekana. Icyambere Human Rights Watch yatangaje ibyo bintu yuko yabibwiye amakuru, ayo makuru yose bari kwereka bati aba turi kuvuga ngo bari Uganda, bari Congo, bari kuri Puyiniye. Noneho Human Rights Watch uyu munsi kabiri kugenda ivuga iti ni amahire ba bantu twarababonye. Ibyo byakorwa bite? U Rwanda ngira ngo rugomba kuba rufitanye imibano n'ibyo bihugu bagiye barimo, ku buryo banavuga bataba abantu bari gushakishwa ngaho n'ibyo bihugu bikagira uruhare mu kugira. Turaza kubigaruka ibyo ngibyo byagombye kuba ibyo. Iyo niyo contradiction yakagombye kuba ya mbere hagati ya leta y'u Rwanda n'uwo bita Noheri uvuga ko yabuze abantu mu miryango ye. Iyo contradiction yaba ihereye kuba atangaje ibyo ngibyo Noheri icyo gihe cyo gihe baba niyo berekana bata abantu be bagiye bavuye ahangaha. Turaza kureba ukuntu babivuga ngo ukuntu ngo bagurishije ibyabo ngo ukuntu byagize gute ngo ukuntu ngo bagiye ngo baza nk'amanyanga ukuntu ngo abantu bo mu muryango bamwe ngo begere bavuga ko bari muri Congo kandi bakaba ari muri umuntu yaba ari muri siniyumvishe ukuntu umuntu yaba ari umumotari muri Uganda none ibintu bikarindwa iyo biza kwandikwa leta y'u Rwanda ihita ibifata kubera imikoranire yayo na Uganda itaziguye imikoranire myiza ya ibyo baba barabirorevye
ministeri y'ubanye n'amahanga cyangwa ministeri ishinzwe impunzi muri Uganda niyo yahita itangaza rwose banayibisabye bati mukure icyo gihukiraho ngaho ndetse ibyo ngibyo nayo Imana nanohera iki gisaya bari kuvuga ati ba bantu banje burya bya bintu naje gusanga bari muri Uganda uko nibyo bintu bikagaragara ariko sinzi niba aho bigeze niba uko baba barabyumvikanye ariko kigaragara cyangwa se ndi kubona hangaha aha icyo berekana cyane no kwerekana ko ibintu abantu bavuga ngo abantu baburirwa irengero no mu Rwanda ari ugusebanya kuko umuntu araburirwa irengero ari muri gereza ubu ejo bazatubwira bati Boniface twagira imana ari muri Congo cyangwa ari muri Amerika cyangwa sari umuntu aburiye wiriwe irengero gute ari muri gereza kugeza isaha nta kintu barasobanura cya trace Boniface yanyuzemo ku buryo ntiberekana ngo araha Noheri wenda niba bamuvuga gutyo bagasa n'abahanganye nawe kubera ko wenda ari umwaktiviste mu gihugu bikomeye nka za Australia bya bindi tuvuga tuti Ruseza bagina kuko yahagurutse akavugirwa n'abantu bakomeye cyane cyangwa akavugirwa na Amerika na Noheri ubwo ngo wasanga muri Australia wasanga wenda ari nka ministri cyangwa se ari nk'umuntu ukomeye muri Australia nta wabamenya cyangwa se ari ku rwego rwa ba Rusesa bagina simbizi kugira ngo bamufateho igihe kingana gutya berekane yuko mbega base n'abari guhanganye mu rubanza berekana ku TV ibintu turaza kubigaruka neza mwicare musase gusa mbo nicyo kintu navugaga cyakura icyo gihe nta kindi nukwerekana aho bavuga bati ibihugu arimo ngibi ibyo bihugu nabyo bikabyideka bikabyivugira bitavuzwe nahanga aho ngaho rero nabo bagombye kuzamukira kwibyo ngibyo bashingiye kubyibyo bihugu barimo byo byitangarije bati dufite abantu abanaba dore ibintu ni ibingibi no kuvuga ngo aragiye ngo baza umuntu wo mu muryango avuga ibi ngibi ari mu gihugu cy'u Rwanda kare no muri wa muryango uvuga uri menace nabyo ni ibintu utaye kuvuga ngo umuntu ngo avuga ko yaburiye nyabugogo ngo kandi ngo byarahinze gutya ibyo nabyo ni ibintu uta kandi nanone kandi kantu kagarukamo hariya cyane baravuga ngo ayo yabaye amayeri yo kugira ngo bariya bantu babona uburyo bazerekana ko bari mena umuntu ya si n'ikintu ntana niyumvisha umuntu yakora amayeri ngo yerekane ko yaburi wirengero kugira ngo azabone uburyo buri abone ubuhungiro none se wajya kwa kubuhungiro wamubwira ko wabora tangaje ko waburi wirengero wavuga ko ubundi turutse kandi wari waraburi wirengero deje bamaze kwica dosinge uko mbyumva numva iyo ngiyo motivation yaba vide mbo ande horo ya ampari ya noza ya Boniface twagira imana habuze irimine iragena kimamuzi umugore wa ntavuka na Marite ntiyaburi wirengero na ntavuka nawe nibaraje guhunga nawe yaburi wirengero ntawo ziyo aherereye habuze Rusangwe Mabure niwe muntu wa mbere dushinga ishyaka pesi imbere akuri niwe muntu wa mbere wabuze Rusangwa siwe mane Mabure waburi wirengero ari hehe Nawe bahagombye kuba bari kuvuga abantu bose uko twanatanze n'ikirego icyo gihe muri polisi turagitanga kinanditse ariko nta suite abantu bagiye baburamo ubwo buryo aho bita damije wari muri pesi mbera kuri aho bita Jemusi Ngirente aho bita Shyirambere Dominique yaburi wirengero Shyirambere Dominique ni yaburi wirenge ubari hehe nabandi aho bose ryo ugenda ubavuga ubwo shanga intori ziraje guhangana nane ngo mugwana n'umuteka ye turabyemera n'umutekano pe kuko mubivuga ariko n'umutekano wanyu n'umutekano wanyu ndiye mufite umutekano kubera ko muri idegembya nta kibazo mufite na gito ya kukerekeranya ibyo ngibyo ariko ni tuzaya dutaka n'uzaya yumva umukecuru yatatse filiya n'uzaya yumva umubyeyi yatatse iriya n'umva umuntu ntukajyuza kumukina ku mubyimba ngo ntaho bitabaho no muri Amerika birahaba kandi nyuma uzubye ngo umutekano urinzwe none se niba umutekano urinzwe guhera ku rwego rw'igihugu kugera hasi ni bande none abo baburirwa irengero cyangwa bicwa nandi kandi umutekano urinzwe ko ariyo kibazo ahubwo mwagombye kugira nibwo mwagombye kwerekana niba ko ibyo bintu mutari implique muri byo mugakangurira abanyarwanda nicyo niwe muti nabahaye kera ku kintu cyo kwirirwa ibirengero ukavuga uti munyarwanda umuntu uzajya gutaka agutabaza wese uzajya abona umuntu amwatatse atabizi cyangwa se abona amukeka ajya kubita induru ku munwa kandi mujya muhita mumutabara mwirukanka
ibyo tangazo leta y'u Rwanda yigeze iri sinyanga ivuga iti mu Rwanda hari ikibazo cyo kuburirwa irengero cy'abantu uzagira ikibazo cyangwa uzayataka mujye mwihuta mu mutabare uzageze nubwo yabo rwego rw'umutekano mujye mumufata abanza bere ku rwego akorera ibyo bigeze babikora ariko dore ubu ngo bibiri gutangira bati abo ngabo bahungiye Uganda bahungiye ejo bundi bazazavuye ngo barusanga bagiye Uganda bazavuge wenda bati baba hati bamaze iminsi bavuga ngo bagiye Uganda cyangwa se bagiye bazavuga bati baje munsi naba yakora biba amahire kuko baba baragiyeyo munabigaragaza hakiri kare two kujya twirwa tuvuga ngo abantu baburi irengero ariko ngo kuza kuvuga ngo abantu ngo barahangaka nimuterekana aho hantu abantu bari nabo ngo banavuge na leta zaho bari zerekane ko zifite abo bantu mu gihe abanyarwanda bari gutaka bati twabuze abacu ntabwo umunyarwanda yataka gutya gusa ntuza yatorotse gereza uriya mugabo Kasiye numaza kuburirwa irengero ariko atorotse gereza byahise bimenyekana ranabivuga ati natorotse nta muntu ushobora kugenda rero avuye mu muriro ngo abure kuvuga ibyo ngibyo ntibibaho rwose nicyo kintu ntekereza bo turigarukira rero uyu bita Noheri niba ari Noheri ndamubona hano turava duri gufatanya kumva ibi bintu neza kugira ngo tubanze tubyumve Noheri nawe turamusaba ajya akomanteriye atubwireho ko niba aba bantu be baramugezeho mu gihe yari amaze iminsi avuga ati abantu bacu baburi irengero navuga ko Noheri yaba muri Australia niba ko byaraje kuba amahire bakaza gusa abantu baburi irengero bakaza gutoroka cyangwa se niba ari amayeri nk'uko hano bari kubivuga ariko ngiye nkurikije ibyo ndi kubona hano ibi ngibi ni ukurwana n'abantu bavuga ko mu gihugu hantu baburirwa irengero ibi turabizi twirwa tubona abantu ku ibinyamakuru bya hano byagakwiye kuba biri guharanira yuko iki kintu kirwanywa cyo kubirwa irengero umuntu niba ari ibyo aregwa kuvuga ngo umuntu ngo yagurishije ibyo ngo aragenda hari n'abavuga bati wasanga wenda ari bigurisha nk'uko kubigurisha bumva ko agiye nabwo bakamutegera mu nzira nabyo ntawamenya bikarangiriraho twigarukire rero abavandimwe ba Noheri zihabamwe rero ngo bavugwaho gushimutwa na leta y'u Rwanda bari hehe abavandimwe ba Noheri zihabamwe bavugwaho gushimutwa na leta y'u Rwanda bari hehe mu mpera z'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda nibwo humvikanye inkuru ya bamwe mu bavandimwe bo witwa Noheri zihabamwe utuye uwo bita Sydney niba ari Sydney sinzi muri Australia bivugwa ko baburiwe irengero bashimutiwe mu Rwanda bikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru mpuzamahanga ndetse na raporo ya Human Rights Watch ya 2023 ibikomozaho turaza kureba uko niba bahari niba uko ibyo bavuga ari byo ariko ngira ngo muri introduction nabanje kubacira ku mayange reka mbibutse gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu kandi dukomeze dushyigikirana anga tuba dukorana na analyse zacu dukurikije ibyo tubona ahangaha icyo ngiye mba nshaka ko icyo ngiye maranira nubwo kabone nubwo byagenda bite ikintu cyambiri nuko niba ari ukuri kugomba kuba ukuri niba ari ukuri kugomba kuvugwa niba ari ikibazo dufite mu Rwanda kikarwanywa niba abantu baburirwa irengero bagaje niba bikorwa n'izo nzego cyangwa se niba zikubikorwa uzi kubikora wese akamenya inzira y'ubutabera ibintu byahagombye gucamo cyangwa se niba ari umuntu uko wiyemeje gukora ibyo ngibyo uko bakazungu bafataga abantu bakirwa babica bagira bate byigeze byaravuga ku byakazungu none se reka tuvugishe ukuri mu gihe cy'akazungu ataramenyekana ko ari wica bariya abantu bariya abakobwa baburaga bagapfa cyangwa bariya abahungu ntibari baraburiwe irengero mbere yo kuvuga ngo mu Rwanda ngo nta bantu baburirwa irengero tuvugishe ukuri kuzuba ngo mu Rwanda umutekano ni wose umuntu agenda yica abantu baruha mu byobo umutekano ni wose bikamara igihe bitaramenyekana ababyeyi bakirwa babaza bajya kubaza babaza abantu baraburiwe irengero umuntu agasohoka mu nzu yirukanka yambaye ubusa twarabibonye kuri kaya kazungu yambaye ubusa yirukanka ataka ariko ntagire umutabara kandi ibyo bintu bikamenyekana tuzi ubwo umuntu arimbaguye abantu kare akagenda abantu bagora batagatanu baburirwa irengero ariko akabura mezira n'imwe ibwirwa abaturage ati abantu bari kuburirwa irengero mwirwaneho icyo cyabananije iki kuki batake bazagikuye mu kanwa ati umuntu uzajya uza kubafata kubera ko ari ikibazo cyishimutwa n'iburirwa irengero mujye mu mwataka mwese mumufate mu mubazi yakomoka muhamagare izi nimero tubanze turebe uwo muntu ako kanwa niko kabananiye kukavuga mu gihe abantu bahora bataka ko abantu baburirwa irengero twikomereza ayo makuru rero yavugaga ko Jean Paul Obi uko bita Jean Sengimana
n'antwani zihabamwe bashimutiwe mu Rwanda. Noeli zihabamwe wamenyekanye cyane mu ishusho y'impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, ariko akabyifashisha mu gukwiye mu gushakisha inkunga, mu gushakira inkunga umutwe w'iterabwoba wa RNC na FLN ya Rusesabagina. Urumva bigeze yuko bigeze kuri ya dosiye ya RNC na FLN byose buriya bikombatanya cyarimwe abiteri ushakishiriza inkunga. Wamenya ya Rusesabagina yavuye mu Rwanda mwaka w'ibihumbi bibiri, nubwo bakamaze imyaka 20 ingahe hanze, agiye kwiga nyuma aza kubona ubuhungiro muri Australia. Mu mpamvu rero yatanze ahabwa ubuhungiro akaba ari nazo avuga mu itangazamakuru nuko Leta y'u Rwanda yashaka kumukoresha we akabyanga. Ariko buriya sinzi ukuntu ubutabera bukora, mu cyo bita mu nkiko aba icyo bita raison d'insérie de culpabilité. Niba ubutabera bwarabyemeje kuko bukana mu buhungiro, burashobora kuba yarerekanye ibimenyetso asanga ari message mwagiranye mushaka kugira ngo mukorane cyangwa se mumukoreshe ibintu ibi n'ibi cyangwa se bimeze gute na gute akabyanga. Sinzi buriya kugira ngo inkiko zemere iki, keretse mugaya mutu ubutabera bwo muri Australia ni fake kubera ko bwamememere ibitari byo. Nari zihabamwe rero wahoze yitwa Yandamutso Noel, asanzwe afite mushiki we witwa Uko Muse Byuwera, niba ari ngo Uko Muse Byuwera Brigitte, nawe uba muri Australia. Bombi bamaze gutangira ubuzima muri Australia, batangiye urugamba rwo guteguza n'abandi bagize umuryango wabo ngo babajyane muri iki gihugu. Kubinjiza rero muri icyo gihugu byababereye ingume kuko byasabaga ko bagenda binyuze mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa amanyanga. Zihabamwe rero yavukiye mu karere ka Huye mu murenge wa Mbazi, abyarwa na Emmanuel Zihabamwe. Uyu musaza yabyaye abana 8 barimo Mukakalisa Enata, Sengimana Jean, Uwera Asumuta, Zihabamwe Fidèle, Zihabamwe Antoine, Yandamutso Noel, wiyise Noel Zihabamwe. Komusebyuwera Brigitte na Niyibikora Anne Marie, abo ni abana babyawe na Emmanuel Zihabamwe, se wa Noel Zihabamwe. Emmanuel Zihabamwe rero hamwe n'umugore we baje kwitaba Imana bazize urupfu rw'ikirago nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Hano turi mu nda y'ingoma, turi kuze kureba ibi bintu bigana, turebe koko aya makuru batubwira bati bya bindi mwirwa muvuga muta abantu baburirwa irengero mu Rwanda cyangwa se baburirwa irengero ni ibi ngibi. Ariko wasatuna nabivaho ko baranabonetse burara abantu iri nabo baraza kuri komante nabo mu miryango yabo. Noneho rero abahoze ari abaturanyi b'umuryango bavuga ko abagize uyu muryango bari barasigaye mu Rwanda bahavuye mu 1900 nako muri 2019 basezeye ku baturanyi bababwiye ko bagiye muri Australia, bitandukanye n'ibivugwa na Zihabamwe na Human Rights Watch. Uvuga ngo basezeye bababwira ko bagiye, aho ikibazo twibaza barasezeye bagira iyo bahagombye kugera koko? Barasezeye ariko bagira iyo bahagombye kugera. Reka turebe mwesigwa rero Roje ni mwishywa wa Noel Zihabamwe. Uyu mwesigwa yasigiwe imwe mu mitungo na nyirarume, abandi bagenda bagurishije imitungo yabo yose. Yavuze ko Brigitte ariwe wabanje kujya muri Australia, hanyuma Noel Zihabamwe amusangayo kandi yaragiye agiye kwiga. Abamaze rero kugerayo bakoze ibishoboka byose ngo n'abandi bavandimwe babo babasangayo. Bari kurwanirana rero bita mwisigwa Roje mwishywa ya Noel Zihabamwe, bari kurwanana kugira ngo barebe ko bajya kugira. None ariti bavuye inaha bavuga ko basanze mushiki wabo muri Australia, habanje kugenda abana b'uwitwa Sengimana Ja Uvindimwe na Zihabamwe, ariko bo bagenda ari mu rwego rw'amasomo bavuga ko bagiye kwiga. Nyuma rero yabo hagiye uwitwa Asumuta, wabita Asumuta Uwera, wari ufite n'inzu hano hepfo yagurishije n'umuturanyi wacu witwa Nsabimana Inyasi. Abandi bo bagiye nge mvuye i Kigali ngeze hano mwaka 2019, nanjye bamvanye i Kigali bambwiye ko tuzajyana ariko bihinduka ngeze inaha.
abagiye rero ibyo gihe mwaka w'ibihumbi cumi n'icyenda nuwo bita Nsengimana Jean n'uwitwa Zihabamwe Fidèle n'uwitwa Mukamana n'umuhungu wa Nsengimana Jean witwa Fils. Mukabuzima rero Marie Gorette umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 66 wari umuturanyi w'uyu muryango kuva mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda yatangaje ko bajya kuva imbazi mu mwaka w'ibihumbi cumi n'icyenda yasezeye kuri bene yasezeye buri wese bavuga ko bagiye muri Australia. Hari hageze rero hari hageze igihe baraza bavana umwana mu ishuri bagurisha imirima n'amatungo bari bafite nk'ihene n'intama ubwo nyine ngo bari bababwiye ngo ntibazaze hari ikintu bafite usibye igikapu. Nuko rero bagiye none rero hagiye Jean Nsengimana hagenda Zihabamwe Fidèle n'umuhungu we n'abana babo ndetse na Nsengimana nuko yajyanye umugore n'umuhungu we waruvuye mu ishuri ndetse n'umukobwa we. Hano turacyakomeje, hano ndabona umukecuru bita Mukabuzima Marie Gorette umuturanyi w'umuryango wa Noheli Zihabamwe. Noneho bagiye babibwiye abantu bwose bati twebwe turagiye, urumva ko niba baragiye bagiye nyine mu buryo bugaragara kuko urumva ntabwo babigize ibanga, bari fiyeri yo kugera nta n'ikibazo bafite. Bigaragare yuko bavuga bakoraga bati wenda twikorere twigende tujye gushaka ubuzima buruta ubundi. Uretse ko ngiye ibyo ngibyo kurya kugenda wigendeye neza uvuga uti ngiye gushaka ubuzima bwaruta ubundi, abanyarwanda nibagenda akajya Uganda cyangwa bakajya he. Njye nanabwira n'abantu burya bishoboka mu buryo bwiza buri pacifique, nta kibazo, nta mwiryane, nta nduru, naki nta gusebanya cyangwa se ikindi ubona ari ikintu kizafasha umunyarwanda atari kumuhungabanya kimukura mu bushomeri, aho wamurangira nubwo wamujyana muri Aziya nubwo wamujyana muri Hayi tubona hari ubuzima aho kugira ngo bicwe n'ubushomeri. Ibyo abantu bakwiriye kubyiga bakabimenya ndetse na Leta y'u Rwanda ikabigiramo uruhare runini, ariko iyo ndi kuvuga ubutegetsi bw'u Rwanda ubwo ngiye hari mba ari kubibona nko muri proje cya programme politique yacu mu bihe bizaza. Nta munyarwanda ugomba kuba umushomeri, bagomba gushakirana akazi ndetse bagafatanya na Leta ku buryo igihugu kibamo abantu bakora nk'uko Abashinwa bakora. Noneho rero bavuga rero ko twebwe turagiye, baradusezeye bati turagiye muri Australia, batubwiraga ko bari gushaka ibizabafasha mu kugenda ndetse bagendana nyuma bwa nyuma narababonye bahetse ibikapu bazamuka. Ababoza rero raporo ya Human Rights Watch ya 2023 igaragaza ko bashimuswe, nyamara abaturanyi babo bo bavuga ibitandukanye kuko bagaragaza ko urugendo rwabo rutabatunguye kandi bari bazi aho bagiye. Nyine ikintu kigaragara niba ko aba baturanyi barabonye aba bantu bagiye, wenda basanga ko barabonye bagiye n'urugero, ariko ntiwamenya niba mu kubona bagiye turaza kureba ko niba baramenye ko bagezeyo, kuko kugenda ni kimwe no kugeraho ni ikindi. Niba udaheze mu nzira abo kibaza niba umuntu yari yigendeye ku mahoro niki icyatuma wenda bashimutirwa mu nzira. Raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri na gatatu igaragaza ko abavandimwe ba Noheli Zihabamwe aribo Nsengimana Jean na Antoine Zihabamwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda bagiye mu karere ka Nyagatare bagiye kugurayo isambu barafungwa, ariko nyuma baza kurekurwa. Murumva ko bagiye Nyagatare kugura isambu, nibo bari bagurishije aho ngaho bigurishije ibyabo, bari bagiye baravuga wenda tujye kwiturira ahandi hantu, hano hantu wenda turabona ko atari favorable. Hano mu Rwanda ngira ngo mubona ko turiya duce tw'uburasirazuba no kubera twera n'icyo ubona ko abantu hari igihe yivirana akavuga ati njya kwiturira aha ngaho, asa wenda baragurishije simbizi. Noneho raporo ikomeza ivuga ko muri Nzeri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda umugore wa Nsengimana Jean wabaye i Huye yaje kujya i Nyagatare aza gufatwa arafungwa azira kuba yari agiye kwambuka umupaka binyuranyije n'amategeko yerekeza muri Uganda. Urumva yerekeza muri Uganda. Nsengimana Jean na Antoine Zihabamwe baturutse Kigali tariki ya 28 Nzeri 2019 bagiye kumushaka ngo basohorwa muri bisi igitaraganya n'abapolisi bageze i Karangazi, ubundi bategeka umushoferi gukomeza akagenda.
urumva icyabaye nyine ngo abo ngabo bavaniwe bagiye kumushaka bagezeho basohorwa muri bisi gitaraganya ubundi baburirwa irengero mbere yuko rero bagenda bariteguye niko hano mu ndayingoma ndoze bakomeza babivuga ariko iyo byari bya report Human Rights Watch turebe neza icyo bavuga saba imana ari nyasi umugabo w'imyaka 45 wavukiye mu muri mbazi kandi akaba yarakuranye na Nsengimana Jean Antoine Zihabamwe na Noel Zihabamwe utuye muri Australia utwaye muri Australia twaramusuye twifuza kumenya icyo yaba azi kuri uyu muryango nibura ryawo ariko dusanga n'umwe mu baguze imitungo yabo mbere yo kugenda yagize ati Nsengimana na Sumuta baje kundeba bambwira bati wagura iriya nzu ya Sumuta ko tuyishakamo itike dushaka kujya muri Australia nabanje rero kubabwira ko nta mafaranga mfite ariko kubera ko bakomeje kumva impatira twaje kumvikana inzu ndayigura inako bagurishaga inka n'ihene n'intama ese uyu muntu yavuga ko bamuhatiye gute kugira ngo abigure kumuhatira no kubimugurisha babimugurishije ku gahato sinzi mpamvu akantu kazamo uyu muntu wabahaga ubuhamya wenda n'uyu nguyu nabubona ko arimo akantu kerekana ko nta kontagite yari afite cyangwa se nta kwikubanaho bari bafite kuvuga ngo barabimuhatiye ngo abigure kandi akaza kubigura kuguhatira no kubaguha ikintu utagishaka kandi bagushyiraho n'agahato ariko kuvuga ngo baje barakamuhati ngo arakagura noneho rero kubimpatira twaje kumvikana inzu ndayigura ni nako rero bagurishaga inka n'ihene n'intama banashaka abo bazasigira imirima yabo kugira ngo bayibakodeshe kandi abona inyandiko amasezerano y'ubugure n'isambu ya Uwera Marie Asumuta ndabona amasezerano ya nimero icyo bibanza cy'inzu biguzwe bibaruye kuri nimero y'ingeyi bo nakano gafatuye anga none no bamaze kwitegura rero barakodesha ibyagurishwaga babigurishije bafunga ibikapu baragenda bavuga ko kugenda kwabo bavuga ko mu kugenda kwabo habanje kugenda Asumuta n'abana be hagendamo n'abana ba Nsengimana Jean hanyuma Nsengimana n'umugore we n'umuhungu we na Fideli n'umugore we n'abana be bagiye nyuma kuko Fideli twari duturanye nibo bahagurutse nyuma bavuga ko bose bagomba guhurira I Kigali maze bakajya muri Australia nuko bagurira I Kigali bakajya muri Australia umva ko nabo ko barafite gahunda yo kugenda ntacyo bari bihishe kuko ntacyo bishinjaga Nsabimana Inyasi rero wakuranye na Zihabamwe hano ragaragara Nsabimana rero akomeza avuga ko abavuga ko abantu babo bashimuswe babeshya kuko bagiye basezeye kandi bari barashatse n'ibyangombwa bizabafasha mu rugendo rwabo akaba aratumva uburyo washimutwa ugasiga usezeye kandi witeguye niko we abivuga ahangaha ariko ibyo ngibyo se gusezera muri se umuntu apfa mu rugendo cyangwa apfa mu nzira ari kugenda cyakagira impanuka cyagahura n'ibibazo atarakubwiye ko agiye sadipa nuko wapanze ikintu kijya gipanze ati Nsengimana Roja ahaguruka yasezeye ku baturage avuga ko asanze mushikiwe muri Australia hari n'abamuherekeje rero rwose ntabwo bashimuswe bariteguye baragenda ngo rero no bita no umuturanyi wabo Mukabuzima Rero Marie Gorette nawe ahakana ibivugwa na Human Rights Watch ko Jean Nsengimana Antoine n'imiryango yabo bashimuswe akibaza ati washimutwa ute kandi kugenda kwawe wariteguye ugasezera abaturanyi ukavuga naho ugiye ikibazo bariyo byagenze bite ati rero barijyanye ntawabafashe ubwo se wavuga ko ari ugushimutwa bakoresheje rero imirima mbere yo bakodesheje imirima mbere ngo yo kugenda kuko ngo mushiki wabo yababujije kugurisha bariteguye barasezera baragenda twabonye inshuti rero wo bita twabonye inshuti Rose wakodesheje isambu ya Nsengimana Jean kuva mu gihe 2019 mu gihe cy'imyaka itandatu yavuze ko bahuriye kuri gare bagenda
ati bagenda rero twahuriye hafi yo ku nzu ndangamurage nari nazimbukiye mu isoko. Uyu mubyeyi yaragaragaza ko amasezerano y'ubukode bagiranye agaragaza ko mu gihe bazaba bakeneye kongera gukodesha nyuma y'imyaka itandatu amafaranga ashobora guhabwa mwesigwa cyangwa umukecuru utuye imunazi muri Butare. Twabonye inshuti kandi avuga ko ibyo gushimutwa kwa Nsengimana Jean n'abandi bavandimwe be atabizi, ahubwo ko ngo mwishywa wabo mwesigwa loje basigiye imwe mu mitungo yamubwiye ko bajya bavugisha umukecuru wo muri uwo muryango wabo utuye imunazi. Ngaha iki baracyari mu gusobanura uko ibyo bintu. Ati rero njyewe ubwanjye naganiriye mwesigwa Roger mubaza amakuru y'umuryango we ambwira ko bavugana ariko ko bavugisha uwo muvandimwe wabo uri imunazi ndetse ko yanashyingiye umukobwa mafaranga y'ubukwe yoherejwe na Brigitte. Ubwo rero nabajije Roje nti Nsengimana Jean ameza ate, ambwira ko atabizi kubera ko bavugisha uwo w'imunazi. Nyagatare rero inzigo cyangwa se izingiro ry'ibibazo ngo rye Nyagatare. None rero mu nkuru y'ijwi rya Amerika cyangwa se Voice of America yatambutse mu mwaka 2019 yagarutse ku ibura rya Jean Nsengimana na Antoine Sihabamwe n'imiryango yabo ivugwamo umugabo witwa Gatera Jean-Pierre. Umugabo wumvikanye muri iyi nkuru avuga ko ari we wafashije umugore wa Jean Nsengimana witwa Jose kumufunguza ubwo yafatwaga ashaka kwambuka umupaka mu buryo butemewe n'amategeko. Hano rero turacyari kuri iyo dosiye y'uko abantu mu nda y'ingoma ngo bavuga batohoje iyi nkuru, ariko twongera tuvuga tuti ikintu cyakagombye kuba kiri imbere y'ibi ngibi cyane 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 kurusha ibindi ni ikintu kimwe kuba abo bantu niba bahari bagaragara aho bari bakavuga ibihugu niba hari ibihugu birimo bagakora ibyo. Ntekereza ko ibyo bari ibihugu barimo nta gihugu kidafite ambasade hano cyangwa kidafite minisiteri y'ububanyi n'amahanga n'iy'u Rwanda cyangwa se ibigo bishinzwe impunzi n'ibiki byose nese y'ububanyi n'ibyo bigo nibyo byagombye kuba biri gutangaza ibyo bintu cyane cyane mu gihugu umuntu arimo. Iyi nibyo byagombye kuba biri kubitangaza iti abantu bo kwa Noelize Habamwe barahangaha batse ubuhungiro mu buryo bumeze gutya na gutya ndetse nayo n'abanyamakuru bigenga bakajyayo nk'uru kinyamakuru cyagombye kuba kiri kubaza minisiteri iyo ngiyo mw'ibyo bihugu baba barimo bindi kabiri kubisobanura cyangwa bagakoresha ibindi. Iyi nkuru rero itangira ivuga ko Gatera yari utegereje Jean Nsengimana na Antoine Zihabamwe n'imiryango yabo ariko bagakurirwa mu modoka ahitwa Karangazi. Dutegura iyi nkuru twategereje ko uyu Gatera yaba umwe mu bantu baba bashobora kuba bari hari amakuru afatika afite ku ibura ry'aba bantu. Byadusabye gufata urugendo rw'amasaha atatu uvuye Kigali twerekeza Nyagatare gushaka Gatera tubanza kumubaza gahunda yari afitanye nabo. Atubwira ko bamubwiye ko baje Nyagatare ariko atari azi ikibazanye kuko umugore wa Nsengimana Jean yari yarafunguwe baraje ariko ntabwo narenze ikintu cyari kibazanye basaba kuko bari bagiye kugura ayo masamu nkuko babivuga bagurishije andi Gatera Jean Pierre. Akeka ko batarenze Nyabugogo ngo bajye i Nyagatare ahubwo byari ukuyobya uburari ngo bazabone uko bashaka ibyangombwa by'ubuhunzi, niko ngo Gatera Jean avuga. Ati rero nari nanze ko umugore wa Nsengimana Jean ahita ataha, nawe yari yansabye ko ahita agenda kubera ko yari amaze iminsi atameze neza, hanyuma mbwira ko ashaka gusubira i Butare ko ahafite papa we utameze neza. Yavuye rero iwanjye asubira i Butare agiye kureba ise wari urwaye kuva icyo gihe yagenda sinamenye iherezo rye. Kuva yagenda rero ntiyamenye iherezo rya Jose. Nyuma rero yuko Gatera tubwira ko Jose umugore wa Jean Nsengimana uvugwa muri raporo ya Night Watch ko yaburiwe irengero kuko Gatera yaduhamirije ko yamusezeye amubwira ko agiye
kubera papa we urwaye twatekereje ko uyu papa we byanze bikunze ashobora kuba afite amakuru ku mukobwa we naho yaba aherereye. Papa wa Jose rero yitwa Ngirumpatse Epimake, twagiye kumushaka ngo tumubaze aho umukobwa we yaba ari. Avuga ko umukobwa we koko yaje kumureba, ariko yamaze igihe gito ahita ajya kureba musaza we wari utuye mu gihugu cya Congo DRC. Ibyo ni ibintu byoroshye niba ko ari muri DRC. Igihe cyose ibintu byavugiwe guhera 2019 kugira ngo u Rwanda yegerwe runabanye na Congo neza, ntibyari kuntekereza ko bitari kuyoberana muri wa mubano, keretse wenda uvuze uti ntibyashoboka kubera ko tutabanye. Noneho Gatera avuga ko nyuma y'uko bivuzwe mu bitangazamakuru bitandukanye ko baburi burengero umugore wa Nsengimana Jean ari we wavuganaga n'umushoferi bivugwa ko yari abatwaye muri bisi, ndetse baza kujyana kubashakira kuri sitasiyo ya Ribu ya Karangazi ariko ntibababona. Icyo gihe rero ni mbere y'uko ajya kureba papa we ihuye. Gatera we aravuga ko aba bagabo bombi bashobora kuba batararenze muri gare ya Nyabugogo, bikaba byara umugambi wateguwe na Zihabamwe Noeli ngo akomeze umugambi wo gusiga u Rwanda icyasha cy'uko hari abantu bashimutwa bakagirirwa nabi, agamije kubivuga mu miryango nka Humanity Watch ngo abavandimwe be babone ibyangombwa by'ubuhunzi mu buryo bwihutirwa, bikazabafasha kugera muri Australia mu buryo bworoshye. Ariko rero si impamya ko Noel Sehamamwe yajya kuburanisha iyi ngingo. Usaburanisha ingingo ni hantu wenda hangana ntekereza uyu muntu utanga ubuhamya avuga kuri ya ligima ye, ntago wajya kubwira serivisi zitanga ubuhunzi cyangwa se urukiko ngo bene mama baburiwe irengero kugira ngo bahabwe ubuhunzi. Noneho bahabwe ubuhungiro gute barawuburiwe irengero? Uzavuga ko ucitse ute cyangwa uciye he kandi waraburiwe irengero biri gutangazwa? Tufi ibyo ngibyo byaba bigoye. Ibyo ngibyo numva byaba bigoye kugira ngo ubwo buhungiro buboneke. Ahandi rero avuga ati za Humanity Watch niyo kintu tuvuga tuti ikigaragara ni Leta y'u Rwanda ni kakantu ka konfronta cyangwa se ko guhangana hagati y'umuryango wo kwa Noheli na Leta y'u Rwanda. Navuze ko ikintu akagozi kacu iki kintu cyagashyira kurahagaragara ntabwo ari ibyo byakwandika mu kinyamakuru cy'Kigali cya Kigali cyangwa se ibyatangazwa na Kigali na simple geste. Niyo bavuga ati yari ngwari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, bavugisha Congo nubwo bari mu bibazo ubu ngubu mpaka ibivuze. Bareba radio za BBC za Voix d'Amérique za hose zishobora kwigira hariya bakabarangira bakajya kumusura bakaza bagira icyo batangaza, bakoresha uburyo bwose bushoboka kuko ibyo aribyo byose binakozwe gutyo. Niba Humanity Watch ntabwo ari umuryango wicara ko gutanga raporo cyangwa werekana, iyo werekana ati u Rwanda hari ibibazo ibi n'ibi n'ibi, hari ikibazo cy'ishimutwa ry'abantu, iyo ngiyo ari intambara muri ari urubanza deja muba mwagiyemo, hari urubanza rurimo koko kuvuga ngo urashimuta abaturage bawe n'ibiki byose, ejo birahinduka udafite izo mbaraga zo kubashimuta cyangwa nawe ufite imbaraga wakurikirwa ugakurikirwa kubera ko wakoze ibyo bintu muri cya gihe, ahubwo kwikuraho rwa rubanza cyangwa mu kwerekana ko ibyo bintu bitaba. Icyambe ni ukwerekana ati ibi bintu ndikorerwa na Humanity Watch, reka no kubishyira mu magambo gusa mvuga ngo abantu baragiye kandi koko n'ubundi abantu bavuga ko bagiye ashobora kugenda n'ikimwe no kugeraho n'ikimwe. Aba bantu koko bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu murenge n'uyu kwa kanaka naha, dore ni radio yagiye dore na bakanaka bagiye byagenze gutya na gutya po ABCD. Hari aho bari buvuge hano hepfo bavuga abari Uganda. Uganda biranoroshye, Uganda n'umubano n'u Rwanda, harimo nabo barafashe baranabagaruye mu Rwanda kubera iyo mpamvu niko mbitekereza. Noneho nta kibazo bari bafitanye hagati ya Leta n'u Rwanda, niko bakomeza bavuga. Humanity Watch rero yagaragaje ko kugira ngo abavandimwe ba Noel Zihabamwe bajya gushaka ubutaka i Nyagatare ari uko Leta y'u Rwanda yari yarabajubije i Butare aho babaga bagahitamo kwimuka. Cyakora icyo nemera ahangaha nibaho ko Noel Zihabamwe bibaye barashatse kumukoresha kanga cyangwa se bibaye yarabaserereje ati ibi n'ibi n'ibi niba yaratangiye ubuagaagitivite z'abanyarwanda Leta ya Kigali, ibyo byose wenda birashoboka wasanga atavuze
nk'abagiye nibyo ntekereza abagiye bakidumbutsa bati dore mwana wanyu ari kuduteye ari gukora ibi n'ibi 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 gutya na gutya bigatuma nabo babamenase kwa gutyo burya hari abayobozi nabo bidumbutsa nubwo wenda hari aho umuntu ashobora kuba ari akagira agahenge hari naho andi wajya ibintu bikaba ibindi bindi bitewe n'uhari bigatuma abantu bavuga batanta ibintu biri kutugendekera neza bitewe n'ibyo zihaba mwari kuvuga cyangwa se bitewe n'imikorere y'ubu ngubu reka twigire ture ko hari ahandi batatuzi ture ko twatuza wendi iki tuzaba tumiraho kangahe ariko ahantu ufite ahantu wakomotse baba bakuzi bavuga bati na kana karagiye dore bakumva navuga ati dore ikindi cyakindi bagenda babaciragura bagira gute wenda basanga ariyo mpamvu wenda baba baratekereje bati twikuraho ngaho ibyo ngibyo byo ntago wakwirwa uvuga ngo ntago bishobora kubaho umuntu ashobora harabimuka ahantu yarari bitewe n'ibibazo hafite bitewe n'abayobozi bahari bitewe na n'uburyo hazwi n'uburyo bazi aho biri guturuka ubwo rero Human Rights Watch yavugaga ko byaterwa na Leta y'u Rwanda bakafata icyemezo bati twimukire ahandi nta wamenya rero ubwo ngubwo muri bibiri mu baburana ari babiri umwe abayigeza nkana none rero nyamara ariko Gatera Jean Pierre wari usanzwe abazi yahamije ko nta butabera nta butaka bagiraga muri Nyagatare kuko iyo iyo babugirayo bari kuba bafite ibyangombwa byawo ariko ushobora oya si ngombwa ko wabugira ushobora kugira ukabugura kuko bari bagurishije ntabwo irimo wimukirana ko ubuze aho dukodesha twese ntabwo ariko tubafite ubutaka ushobora kujya ukanakodesha ibyangombwa byabo kandi nari buba mbizi kuko ni njye wabakiraga iyo bazaga Nyagatare twari inshuti rwose abaturanyi babo rero aho bari batuye imbazi bavuga ko nta kibazo bigeze bagirana na Leta y'u Rwanda bari babanye neza mbere y'uko bagenda ndetse ngo nta n'urubanza bari bafitanye n'umuntu numwe kuko iyo ruhaba ntibari gusiga basezeye bavuze ko bagiye i Burayi hari ntabwo ari i Burayi no muri Ntuza Australia ntabwo ari i Burayi twabonye inshuro rero Rose umwe rero mu bakodesheje isambu ya Nsengimana Jean mu gihe cy'imyaka itandatu yagize ati bagiye biteguye mbere y'uko bagenda nta kibazo cyari gihari hose byari amahoro kuko iyo tuba tuzi ko hari ikibazo ntabwo twari kubakodesha nicyaduhaye amakuru ko bafite gahunda yo kugenda nuko babanje gusezera abaturanyi babo umva bagiye ku mucyo ndabona ifotoane ya twaho Simfura Rose nakoresheje isambu ya Nsengi mvuga ko yakodesheje isambu ya Nsengi Imana mbere y'uko bahaguruka none rero mu gihe mwesigwa we avuga ko nta bikorwa by'ihohoterwa umuryango we urimo Nsengimana Jean na Antoine zabamwe imiryango yabo yigeze akorerwa igihe bari batuye i Huye ati ikibazo namuvugaho rero nuko yakundaga inzoga kandi ibyo ni ibisanzwe ariko kuvuga ngo yarahohoterwaga ibyo byo nabihagararaho no kubeshya abaturage rero n'abavandimwe ba Nsengimana na zihabamwe Antoine bavuga ko aba bagabo batari bakwiye gukomeza kugenda basebye igihugu ngo barashimuswe kandi babizi ko bagiye habona bavuga ko badakwiriye kandi bagiye habona ikibazo bagiye he niyo kibazo turi kwibaza uyu munsi bagiye he na ka kantu bavuze ngo abantu babagamije kugira ngo berekane ko mu Rwanda abantu bashimutwa twaragiye tunandika tusaba tuti ibingibi dukeneye kumenya aho abantu bari hari nabo natwe ubwacu twerekana ku byerekeranye n'uko abantu n'abantu bagiye baburirwa irengero igihe rega kugira ngo dosikare uba ugomba kureba ubundi binyuzamo kugira ngo ibintu bigire aho kugira ngo ibintu bibe bindi n'ibindi kandi aka yaburiwe irengero umuntu aburirwa irengero kandi uzarebe mu Rwanda polisi buri gihe itoragura amafaranga y'abantu kenshi itoragura amafaranga y'abantu babo yatakaye aho kugira ngo uzatoragura umuntu watakaye bikagorana burirwa irengero ariko ngo barajya Uganda na hehe reka tuzareba biraba amahire biraba ibyuya none aho rero natabwira nababwira ko gerageza usibye ko gusebya igihugu cyawe uvuga ngo twabonye inshuti ati aho ari namubwira nti gerageza usigaho gusebya igihugu cyawe uvuga ko bagushimuse kandi waragiye abaturage tubizi nanamubwira akagaruka amahoro tukamwakira kuko nta kibi yasize akoze mu Rwanda hano niko bavuga nyine nivyo navuze nibabaye bahari kuko baragiye mu bihugu duturanye byaba ari kuko babaye
barabashimuse bakaba baranapfuye bwaba ari ubushinyagozi wenda abaturage barivugira kuko bavuga bati abantu baragiye kuko sinzi gusanga ntago iyo raporo na ndumva nari ku nzi ko byigeze kuvuga ibyo ngibyo ariko sinzi niba yaravuga ko ibi bari kuvuga ngo baragiye kuko bari baragurishije ibyo ngibyo cyangwa baravuye ngo bimutse ariko ikigaragara niba iyo raporo ivuga ko bari baragiye gutura Nyagatare wasaba ko ariyo gahunda bari barimo ntiwamenya kandi uko bikaza ko n'abavandimwe banoherize bamwe bari hehe ngo abavandimwe banoherize hamwe bari hehe nyuma rero yo guhuza amakuru y'abaturanyi na Gatera by'umwihariko inda y'ingoma igiye gufata konkiriziyo yaba abambutse kuri radio ijwi rya Amerika yaba amakuru yaba yatambutse kuri radio ijwi rya Amerika ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibyasohotse muri raporo y'Human Rights Watch umuntu ahabora kwemeza ahantu abantu bashobora kuba bari reka dusubize amaso inyuma gatoya umuryango wa Emmanuel Zihabamwe uvuga ko abantu umunani Brigitte niwe wabanje kujya muri Australia agezeyo agaruka gutwara abandi barimo Noel Zihabamwe abamaze kugerayo bagerageje gutwara abari basigaye mu Rwanda barimo Jean Sendimana na Antoine Zihabamwe n'imiryango yabo nk'uko byemezwa na mwishywa wabo uwo bita Roger twashatse amakuru y'uburyo rero abantu bashobora kwinjira muri Australia dusanga uburyo bushoboka ni ukwinjira ufite visa cyangwa se ukaba wakwinjirayo uri impunzi uburyo rwo kwinjira muri Australia uvuye mu Rwanda uri impunzi bwo ntibishoboka kuko Jean Nsengimana na Antoine Zihabamwe n'imiryango yabo kuko u Rwanda rwakuyeho stati y'ubuhunzi ku banyarwanda kuva 33 niwe ukubaza 2017 kugira ngo babone ubuhunzi kereka banyuze mu bihugu bituranye n'u Rwanda ntabwo nyine wakoneza wakwakira ubuhunzi uri mu Rwanda uri umunyarwanda se wabamenya kuri kwa kubuhunzi kandi uba mu Rwanda abaturanye n'abaturanye rero bo mu karere ka Huye aho Jean Sengimana Antoine Zihabamwe bari batuye bemeza ko bafite amakuru ava mu miryango yabo yemeza ko aba bagabo n'imiryango yabo bari mu bihugu bituranye n'u Rwanda Ngirumpatse Pimaki ari nawe mubyeyi w'umugore wa Sengimana Jean witwa Jose yatangaje ko umukobwa we yagiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse afite amakuru adashidikanywaho ko umukobwa we Jose n'umugabo we bakiri bazima kuko bajya bavugana ati bari batwawe na mwene nyina niwe wabajyanye muri Kongo hano byaba ari byiza niba kuko bavuga ariko icyo navuze ahangaha ni ikintu kiri claire kitari amagambo gutya ni nacyo cyemeza isi yose kikavuga kiti ko kuba abantu barahari Leta ya Kongo ifite ubutegetsi ifite ambasade hano i Kigali rega n'ubwo bafitanye ibibazo nabyo bati mubwira abanyarwanda kugira ngo abanyarwanda firikane ko hari iki kibazo kiniki kugira ngo yitanze irimo abanyarwanda rega nayo Human Rights Watch ejo yazana nabivuga yuko abantu babonetse ntibyabaje kuboneka byagenze gutya none nsaba Imana inyase rero avuze ko inzu y'umuryango wa Janze ahamya ko waguze inzu y'umuryango wa Janze ahamya ko wera sumuta n'abana be Nsengimana Jaze yabamwe Antoine bari muri Uganda urukumva ngo Nsabimana Inyase waguze inzu y'umuryango wa Jean Nsengimana ahamya ko yaba uwera asumuta n'abana be Nsengimana na Sihabamwe Antoine bari muri Uganda na Kenya ko yabibwiwe na mwishywa wabo kandi ko hari abaturage batuye mbazi bajya bavugana kuri telefoni bivuga ko abahungu basumuta batwara moto mu mujyi wa Kampala urumva Kampala na Uganda n'u Rwanda sava bibanye neza Kenya n'u Rwanda bibanye neza ibi ni ibintu bya twago bigomba kugira ngo icyo cyeze kivaho n'icyo kibazo bivaho wenda sinzi wasanga babonetse ubu cyaba ari mu nzira zo kuboneka byari byihisha aho ngaho ariko uko niba bahari ntago iki kintu kizayoberana ntago Human Rights Watch ntekereza kuba niba yanamenya amakuru bari ubu ni nk'amakuru wenda ntekereza kuba ibi babivuga baramaze kuyibibwira ntawa kongera kuvuga ngo abantu baraburiwe irengero cyangwa yongere ibitangaze kandi Human Rights Watch ikorera ku isi hose zajya muri Kenya ibirebe ijye muri Tanzania ibirebe ijye muri Uganda ijye muri Congo ibirebe nta raporo rero yakwirwa itanga kandi abantu bahari koko cyane cyane ko namwe mwa mwafashije kuyereka ati dore ba bantu mwavuga ngabo reta tuzabibona mu minsi iri imbere wagize so kuri kujya kure yaba twari dutomboye n'abandi twose twagiye tuvuga babuze nabo nabo bakavuga bati baraha ngaha natwe tugafatikanya tugashakira tukamenya ko bahari birashoboka ko n'abandi rero bambutse umupaka ariko ntibafatwe birashoboka
cyangwa uko bakajya gushakisha ibyangombwa by'ubuhunzi mu rugo bituranye mu Rwanda. Nyuma rero bazabibona bikababera imwe mu nzira yoroshye yabafasha kugera muri Australia bitwa impunzi nk'uko bavuye imbazi babibwiye abaturanyi n'imiryango yabo. None bavuga no kuvuga ko aba bantu babuze bikavugwa mu itangazamakuru ndetse na Human Rights Watch ikabasohora muri raporo k'abantu bashimuswe na leta bishatse bihatse iki. Twaganiriye na bamwe rero mu banyamategeko bavuga ko ari kimwe mu ngingo yakwifashisha kubona ibyangombwa by'ubuhunzi bibavana muri ibyo bihugu barimo bakakirwa byoroshye na leta ya Australia. Hasanzwe haba abavandimwe babo aribo noherize bamwe na ko musabye uwera Brigitte. Hano rero ndikumva abanyamategeko barababeshye, ntago byashoboka. Hano abanyamategeko ngiye ukuntu mbibona barababeshye, kuko icya mbere niba noheri yaramaze kudekara ko abavandimwe baburi burengero, none ntago bajya muri komisari zishinzwe ubuhunzi ngo bavuge bati turi kwaka ubuhunzi kuko twaburi birengero. Mwaburi birengero mubonetse mute? Kandi imyaka n'imyandiko na n'ubu ngubu ntekereza ko nta uretse ibi bizanwe na leta na leta y'u Rwanda cyangwa se n'ibinyamakuru yo kuri leta y'u Rwanda, ni ku gihe twakuraga iyi nkuru ngira ngo ni inkuru yo ku gihe. Neka ntekereza ko bagiye bavuga bata abantu bari mu manyanga n'amayeri n'ubundi bari barimo, waburi burengero wacitse ute? Wararekuwe? Byagenze gute? Keretse niba babivuze none ahangaha bamaze kurekurwa cyangwa se bagize kugira wenda we bakabakiritse niba byari byarabayeho ko bari barashimuza akavuga ati reka tubareke bakomeze bajye ngiyo bazagwiyo ngiyo, ariko ntitubasha wenda bakabajugunya ku mipaka ati mugende gutyo. Ariko simpamya ko babajugunyaho kandi bari mu ntuza bari mu arimo atari mu gihugu cyabo. Ariko gusa icyo dusaba Imana bibaye bahiri ibyo bavuga byaba ari byo, kuko burya ubuzima ni ubuzima n'ibibazo ni ibibazo. Kugira ngo umuntu agire ibibazo, ikibazo icyo twakwifuruza umuntu no kugira ubuzima. Kugira ngo abadukurikira bari umwe mu miryango bari muri Australia n'ahandi batubwira amakuru baduhe komatire, mwabonye abantu banyu koko nk'uko bari kubivuga abantu barahari baje kuboneka nyuma, kuko bashobora kuba bari baraburiwe irengero nyuma bakaza kuboneka, wenda ibi bikaba bivuzwe kubera ko bazi ko bazi uko byagenze nyuma, wenda babifite babizi neza cyangwa se bikaba ariko bimeze byose turabireba. Ariko cyo mpamya iyi saha nuko iriya miryango mpuzamahanga za Human Rights Watch ziba zifite imikorere ndetse na leta y'u Rwanda ikagira izindi mbaraga cyane cyane mu itangazamakuru. Ibi bari kuvuga mu itangazamakuru riri local, byagombye kuba biri kuvugwa mu itangazamakuru riri international. BBC zikabasura n'icyo ngicyo na Human Rights Watch ikajyaho, niyo miryango y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu hirya no hino ikaba iri gukorana mu kugira ngo icyo kintu koko gisobanuke. Nuko rero twivugiraga kuri ibi bintu, ariko tugamije cyane kuvuga ku kintu cyitwa kuburirwa irengero hano mu Rwanda, two kugikerensa. Njye nayerekera nkivuga nti nyaboneka niba hariho ikibazo cyo kuburirwa irengero kw'abantu, mugombye gukora ibishoboka byose mugakangurira abantu gutabarana cyangwa umuntu wese uzi kwata, kuko kuburirwa irengero barazaho gufata ku ngufu bakakupita mu modoka bakuzirika bagupfuka mu maso ukagenduka. Ibyo bintu bibaho, ndabizi ko bibaho. Tufite abantu banagiye baburirwa irengero tukababo, bagakangurira abantu ati umuntu uzaza kugufata atakubwiye abaturage nataka abantu bajye baza bamutabare nk'uko umuntu yaba yibwa, none uje kugufata kubera ko dufite amategeko agenga na gufata no gufungwa. Kukubikira mu modoka bagucakira n'ibiki? Nari no mu ruhengero mwabonye umuntu biruka ngo bagatamuruha mu modoka, kuko ntimwabibonye mu ka video. Ibyo ngibyo rero byose ni ibintu byakagombye kubahiriza procedure z'amategeko, bakavuga bati kanaka isayiniye ugomba kwitabahana isayiniye, cyangwa bafata umuntu bagatangaza bati twamufashe, cyangwa umuntu yagira impungenge kubera ko itegeko bashyizeho bamara kubishyiraho bakavuga bati dore uyu muntu aburi dore aratatse umwege mumufashe murayaba turamakarita yacu turaba mu nzego izi n'izi kubera impamvu yini witirwa niyo mpamvu tumufashe, bagahamagara nimero bashyizeho bati dore nabo bakumva ko umuntu agiye ataburi wirenge ku cyo kintu batagikoze. Kandi nanone niba tuvuga tuti ubagombye ko bari kuvuga uyu munsi James yarabuze, Dominico yarabuze, watangajwe na PS imbere kuri n'abandi abo barahanga babona ifasi twagira Imana bimeze gutya na gutya. Nuko rero katwigane ku musozo, tubashimira ibyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu, kora subscribe, like ndetse na share.
Imana ibarinde rero ne mwiza ari ba Silva President PC imbere kuri Kigali mu Rwanda tukomeza turwanye ikibi abo dufikire ikizima mu banyarwanda ikiganano nakagaruka cyaho.